Aha turi rero ni kuri site ya Rubavu, by'umwihariko aho bakorera démarrage. Aha rero abakora démarrage cyangwa se abiga démarrage, bari baje kwiga démarrage bimwe tumenyereye ngo gucomeka kuri moto. Akaba bari bategereje rero ko abapolisi bahagera, ubundi bakaba bakoresha ikizamini cya nyuma ku bari batsinze. Aha rero ni ku Karundo, ahasanzwe habera démarrage ya moto ndetse n'imodoka nk'uko mubibona. Imodoka nazo zari zirimo kwiga démarrage kuko niho hakorerwa ibyo bizamini byombi bya démarrage ku modoka ndetse no kuri moto. Kuri moto rero ibintu bisabwa kugira ngo ukore démarrage cyangwa uyitsinde ni ukuba wafashe ku muriro wawe, frein yawe wayifashe y'ikirenge, ufite na embrayage, akaguru ka levier kari hasi, ubundi ugacomeka, ukarekura embrayage, ukarekura frein, ubundi moto yawe ikagenda. Nyaboneka kora subscribe niba izi video zacu wazikunze, cyangwa hari inama ukeneye kutubwira ndetse n'inyunganizi, jya muri comment unatubwira icyo twazagarukaho, ubundi ibintu bigende birushaho kuba byiza cyane. Rero ni aha habera ibizami byombi, kuko i Rubavu by'umwihariko hari ikizamini cya A na B na C na D, ariko C yo ntabwo ikora démarrage, ikora ikona na circulation, naho ibindi bizami byo bikagira démarrage. Aha ni kuri Mezo Zone Media, twavuze ko tuzaba tukubwira ibintu byinshi cyane bigiye bitandukanye. Icyo usabwa ni ugukora subscribe kugira ngo video zacu ujye ubasha kuzibona. Umwami w'ijuru akomeze abagwiziriza.